mweneda ta nshuti yimana nongeye kugusuza mu izina rya yesu muri uyu mwanya nongeye kwishimira kubana nawe muri iki cyigisho cy'igitabo cy'abaheburayo aho tugeze mu gice cya cyenda njyewe ndi musoni furaviye muri iki gice cya cyenda ubu noneho tugiye gutangira ubuturo bwera nyirizina niyo mpamvu uyu munsi turaturuka ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa munani wonyine ubwo turaba tukise igice cya mbere bitewe n'amakuru y'ingenzi cyane adasanzwe dufite muri iki gice cya cyenda cy'abaheburayo niyo mpamvu nifuje ko tugomba kukijyana mu buryo bworoheje kugira ngo tutagira amakuru namwe twasigaze inyuma reka dusenge uwitekamaana nziza izina ryawe rihabwa icyubahiro wowe ubana natwe uko bwije n'uko bukeye ukaturinda ukatwigisha ukaduhugura kandi ukaduhanira gukiranuka ukaduha amatwi ndetse n'imitima byumv'icyumwuka wera bw'iri itorero reka twongere tugushimire ko ukomeza kubana natwe ukaduha kuryoherwa n'ijambo rya nk’ibi ngibi. reka rero ubwo tugiye kwiga iki cyigisho nk'uko abandi natwe kugira ngo aya makuru afite ibishushanyo bya kera yashushanyaga twebwe tuyige mu ishusho y'uko kirisitu yabisohoje byose tubisabye mu izina rya yesu amen reka nongere nguhe ikaze wowe uteze amatwi iki kigisho aho nkubwiye yuko tugiye kwigana igitabo cyabaheburayo igice cya cyenda turifashisha bibiliya n'ibindi bitabo by'umwuka buhanuza biragenda bidusobanurira abaheburariya igice cya cyenda paul ni yashyize mu buturo bwera nyirizina arangije asobanura n’ibice byari bibugize muri iki gice cya cyenda paul agaragaza neza yuko ibitambo byo mu isizano rya mbere ntibyari bihagije ariyo mpamvu hari hakenewe igitambo cya kirisito kandi icyo gitambo cya kirisito cyagombaga gutambwa rimwe gusa kugira ngo gipfundu cyemeze ibitambo byose byabanje nk'uko muri Edeni hari igitambo cyabanje kigatangira niko hagombaga kuzaboneka igitambo gisoza ibindi byose kandi nanone nk'uko guturuka mu gitondo mu buturo bwera batambaga ibitambo ariko byagera saa cyenda hari igitambo cyatambwaga cya nimugoroba cyemezaga ibitambo byose byatambwa uwo munsi nicyo cyatumaga byemerwa ku bw'ibyo rero niyo mpamvu yesu nawe yapfuye kuri iriya saha ya saa cyenda igitambo cye cyatumaga agombaga kwemeza ibitambo byose byatambwe uwo munsi kandi nanone ikindi kintu kidasanzwe nuko igitambo cya karuvari cyagombaga kwemeza igitambo cya banje cya adamu kugeza ku bitambo byose byatambwe kugarukiriza ku gitambo Yesu yari yaratambye kuko ibyo rero iki gice kidufitiye amateka adasanzwe n'amakuru adasanzwe abahebura igice cya cyenda umurongo wa mbere isezerano rya mbere na ryo ryari rifite imihango y'ubutambye rifite nahera hera h'iyi si kuko hari ihema ribanzirizwamo ryarimo igitereko cy'amatabaza n'ameza n'imitsima iyateretseho imbere y'imana rikitwa hera kandi hirya y'inyegamo y'umwenda wa kabiri ukinze hariho ihema hitwa ahera cyane aho hari icyotero cyacuzwe mu izahabu n'isanduku y'isezerano yayagirijweho izahabu impande zose irimo urwabya rw'izahabu rurimo manu, irimo na ya nkoni ya ro ni uburabyo na bya bisate by'amabuye byanditsweho isezerano hejuru yayo hariho abakerarugori b'icyubahiro bateye igicucu intebe y'imbabazi ariko ibyo ntitwakwirirwa tubirondora nonaha icyakora ibyo bimaze kwitegurwa bityo abatambyi binjiraga iminsi yose mu ihema ribanzirizwamo kugira ngo basohoze imirimo yabo ariko mu rya kabiri ryo hakinjiramo umutambyi mukuru wenyine rimwe gusa uko umwaka utashye ariko ntiyinjiragamo atazanye amaraso yo kwiturira kwiturira no guturira ibyaha abantu batakoze nkana Nuko rero icyo mwuka wera tumenyesha ni uko inzira ijya hera cyane yari itarerekanwa ihema rya mbere rikiriho paul arimo aragaragaza ibice bigize ubuturo bwera arimo arerekana iby'aba gahera aho yavuze ibintu bitatu by'ingenzi arimo aragaragaza iby'aba gahera cyane arangije anagaragaza uburyo ubuturo bwera n'umutambyimukuru nawe yazanaga ituro ryo kwiturira amaraso yo kwiturira no guturira abandi ariko hano pawur arimo araduha ikintu cyo kwitonderwa ntabwo ubuturo bwera bwabereyeho abantu bakora ibyaha nkana ku buryo rero abantu basangaga umutambyi n'umutambye akabahagararira umutambyi akemera yuko hari ikintu icyo ari cyo cyose kiri bukorwe mu buturo bwera nuko babaga batarakoze ibyaha nkana uyu munsi abantu bafite umuco wo kwicara umuntu agategura icyaha azakora agategura ingamba n'uburyo azajya agategura uwo bazagikorana ndetse yarangiza icyo cyaha akazajya ajyana mu rusengero akicara mu nzu y'imana yamateranira akaba akumva ntacyo ariko nongere mbabwire n'uyu munsi wa none ubuturo bwera bwo mu mw'ijoro ho kirisitara ari umutambyi wacu mukuru icyaha umuntu akoze nkana ni icyaha dukwiye kwihana byihutirwa kuko icyo cyaha ni icyaha kibi cyerekeza umuntu mu gutuka umwuka wera nk'uko twabyiza. Nuko rero paul yarakomeje arangije asobanura neza y'uko umurongo wa munani aravuga ngo “Nuko rero icyo mwuka wera tumenyesha ni uko inzira ijya ahera cyane yari itarerekanwa ihema rya mbere rikiriho mu magambo make ihema rya mbere rikiriho ntabwo inzira ijya ahera cyane yari yerekanwa yari igishushanyo ku bw'ibyo rero biragaragara yuko mwuka wera afite ububasha bwo kudusobanurira iby'ubuturo bwera kugira ngo tubikure mu mapice ya kera noneho turahiza tubigarure mu bigendanye n'ubuzima bwa yesu kandi turaza kwifashisha ibitabo by'umwuka buhanuzu bitandukanye reka duhere mu gitabo cy'intambara ikomeye intambara ikomeye ana wayiti yasobanuye neza iby'ubuturo bwera kuri paji magana abiri mirongo icyenda na karindwi ni mu cyigisho cy'ubuturo bwera yaranditse ngo ayo niyo mabwiriza yari yahawe mose igihe yari ku musozi ari kumwe n'imana abisirahiri bagendaga mu butayu kandi ihema ry'ibonaniro ryubatswe muri ubwo buryo kugira ngo babashe kujya bwimukanwa iyi niyo mpamvu yatumye ribihema kubera ko bari ku rugendo bavuga mwe giputa berekera i kanani kandi aho babambaga iryo hema niho baturaga ndagira ngo mwibutse yuko hejuru yabo hari inkingi y'umuriro n'inkingi y'igicu nibyo byababwiraga aho bari bugume kandi iyo iyo nkingi yabaga itagiye ntibahagurukaga iyo nkingi y'umuriro itagendaga ntibahagurukaga bagumaga aho bari ku bw'ibyo rero biratangaje cyane ubu buturo bwagombaga kwimukanwa nyamara bwari inyubako ifite ubwiza buhebuje inkuta zabwo zari zikozwe mu mbaho zihagaze zifatanyijwe izahabu kandi zishinzwe mu ifeza mu gihe igisenge cyari gikozwe mu myenda ikomeye cyangwa ibitwikirizo ibyinyuma bikozwe mu mpu naho iby'imbere mu myenda myiza cyane y'umuhemba iboshywe irimo amashusho y'abakeruwe mu magambo make baratwereka ko uyu ntabwo ryari ihema risanzwe nk'aya ngaya y'abantu basanzwe ryari ihema rihenze rikoreshe ibikoresho bihenze cyane uretse imbuga yo hanze mu rugo yari iri mu gicaniro cy'ibitambo bitwikwa ihema ry'ibonaniro ubwaryo ryari rigizwe n'ibyumba bibiri kimwe cyitwa hera ikindi cyitwa hera cyane ubwo tubonye ibice bibiri ariko bishobora kuba bitatu ibice bibiri ubuturo bweru bwabwo bwari bufite ibyumba bibiri ahera nahera cyane ariko mu by'ukuri bwari bufite n'urugo aho ngaho hitwa mu rugo cyangwa mu mbuga yo hanze niho habaga igicaniro cy'ibitambo ndetse habaga n'igikarabiro byabaga bitandukanyijwe n'umwenda mwiza cyane ibyo bice bibiri kandi umwenda nk'uwo ni wo wafungaga umuryango w'urwinjiriro rw'icyumba cya mbere mu cyumba cya hera mu ruhande rwerekeye amajyepfo yacyo habaga igitereko cy'amatabaza kiriho amatabaza arindwi yamurikiraga ubwo buturo bwera ku manywa na nijoro ubwo igitereko cy'amatabaza cyari gishinzwe kumurika mu buturo bwera ku manywa na nijoro kandi uretse icyo ngicyo ahagana mu majyaruguru y'icyo cyumba habaga ameza y'imitsima yo kumurikwa aha yari ameza y'imitsima kandi imbere y'umwenda watandukanye hera nahera cyane habaga igicaniro cy'imibavu gikozwe mu izahabu cyaturukagaho umwotsi w'impumuro nziza uvanze n'amasengesho y'abisiraheri mu magambo make uyu mwotsi wazamukaga buri munsi imbere y'imana uyu mwotsi wari ushinzwe gukora iki gutuma ubuturo bwera buhumura ariko by'umwihariko uyu mwotsi wazamukanaga n'impumuro nziza byose bigafatanyiriza hamwe n'amasengesho y'abisirahire kuzamuka ajya mu ijoro ahera cyane habaga isanduku y'isezerano yari ikozwe mu giti cy'agaciro kenshi isizwe i zahabu kandi yabaga irimo ibisate bibiri by'amabuye imana yari yanditseho amategeko cumi hejuru y'iyo sanduku hari igipfundikizo kandi kuri cyo hari intebe y'imbabazi ikora mu buhanga buhanitse iriho abakerubi babiri umwe ari ku mpera imwe undi ari ku yindi kandi bose bakozwe mu izahabu ikomeye muri iki cyumba niho imana yigaragarizaga mu gicu kirabagiranira hagati y'abakerubi intambara ikomeye paje magana abiri mirongo cyenda na karindwi Nshuti mwene data nagira ngo nkubwire yuko mu gitabo cy'ibyo abadivanze wa karindwi bizera paje mirongo itatu n'imwe banditsemo amagambo akomeye cyane amagambo nshaka yuko mfatanya nawe gusoma baranditse ngo nyamara ubuntu ntibubabarira buhumyi ahubwo bugengwa n'ihame ry'ubutabera mu magambo make ubuntu bw'imana bwagaragariraga muri gahunda yo gutamba ibitambo ariko mu by'ukuri ubuntu abantu ntibagombaga kubabarirwa buhumye ahubwo bugengwa n'ihame ry'ubutabera ku bw'ibyo rero ubuntu n'ubutabera nta handi byagombaga guhurizwa uretse mu buturo bwera abanga ubuntu bwayo basarura igihano cyagenewe gukiranirwa ku musozi wa sinayi imana yerekanye ubushake bwayo bwo kuba inshuti ya bisiraheli no ku bana na bo yabwiye mose iti kandi bandemere ubuturo bwera nture hagati muri bo aya magambo murayasoma mu kuva igice cya makumyabiri na gatanu mirongo wa munani kubera ko bwari ubuturo bw'imana ku isi bwagombaga kuba izingiro ry'imibereho y'ibyidini ya isiraheli mu magambo make idini ya isiraheli kugira ngo yemerwe n'imana byaterwaga n'ubuturo bwera kugira ngo ubwoko bwa esereri bubabarirwe kugira ngo bugirirwe ubuntu kugira ngo bumenyeshwe iby'umukiza uzaza kugira ngo bamenyeshwe umumaro w'amaraso kugira ngo bamenye ibyo uzabacungura byaciye mu buturo bwera reka nkwibutse yuko mu kubara igice cya kabiri guturuka ku murongo wa mbere kugeza kuwa gatatu kugeza ku mirongo itatu n'icyenda imana itanga ubuturo bwera umugambi wayo nk'uko tubibonye mu kuva makumyabiri na gatanu murongo wa munani isomo tubonye rivuga ngo kandi bandemere ubuturo bwera nture hagati muri bo imana yari ifite umushinga yari ifite umugambi wo gutura hagati mu bantu ni nayo mpamvu n'urebe hariya kuri iriya pica uri bubone neza yuko ubuturo bwera bwari burimo hagati noneho bwari bugoswe abatambye Aba amahema y'abatambyi niyo yahitaga buzenguruka cyane noneho inyuma y'amahema y'abatambyi haturaga abaturage basanzwe abo baturage imiryango itatu yabaga mu majyaruguru imiryango itatu ikaba mu majyepfo y'ubuturo bwera imiryango yindi itatu ikaba mu burasirazuba bw'ubuturo bwera iyindi ikaba mu burengerazuba bw'ubuturo bwera ibi byari bifite ikintu kidasanzwe bisobanura urugero ntabaha i habaga imiryango umuryango wa yuda umuryango wa isakari n'uwa zeburoni mu magambo make uyu muryango wa yuda wabaga iburasirazuba burasirazuba mwibuke yuko ni intare yo mu muryango wa yuda bifite isano ridasanzwe rero mu muryango mu majyepfo mu majyepfo habaga mu majyaruguru habaga umuryango wa dani n'uwa sheri n'uwa naftali noneho mu burasirazuba mu burengerazuba habaga umuryango wa benjamin Manase na efurayimu noneho mu majyepfo habaga gadi hakaba simiyoni hakaba n'umuryango wa rubeni nureba uzabona buri muryango wose aho buri miryango itatu imbere yayo habaga hari ubwoko bw'abatambyi bahari hari umuryango wa Hano ku Iburasirazuba burasirazuba muzasanga hari hatuye abatambyi bakomoka mu muryango wa mose ndetse ni abatambyi mose niho yari atuye n'abatambyi noneho wareba ugasanga uwitwa merari yari atuye imbere y'abadani gerishomu gerishoni n'abamukomokaho bari batuye hariya mu burengerazuba wareba mu burasirazuba hepfo ugasanga abakohati niho bari batuye ibi rero bikerekana ko imana yari ituye hagati y'ubwoko bwayo ibi bintu ntago bisanzwe reka nkubwire yuko mu migani igice cya munani umurongo wa mirongo itatu bibiriya igaragaza kiriso atarimukira ku isi ataraza ku isi igice cya munani cy'imigani kivuga bwenge wakwibaza uti bwenge yari ashinzwe iki bwenge yari yarinde hano bibiriya iravuga ngo utara isi itararemwa nta kindi kintu kirashyirwaho nari impari murongo wa mirongo itatu icyo gihe nari kumwe nayo ndi umukozi w'umuhanga uyu ni kirisito wivuga kandi nari umunezero wayo iminsi yose ngahora anezerewe imbere yayo murongo wa mirongo itatu n'umwe nkishimira mu isi yayo yaremewe guturwamo kandi ibinezeza byanjye byari ukubana n'abantu kiriti ataraza mu isi yahoraga afite amatsiko yumvaga bizamunezeza cyane naramukaje mu isi akabana n'abantu matayo igice cya mbere murongo wa makumyabiri na kabiri bibirira bisobanura neza igihe yese uyavukaga nuko ibyo byose murongo wa makumyabiri na kabiri mata y'igice cya mbere nuko ibyo byose byabereyeho kugira ngo Umwami imana yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi bisohore ngo murongo wa makumyabiri na gatatu dore umwari azasama inda kandi azabyara umuhungu azitwa emanweri risobanura ngo imana iri kumwe natwe amen nyuma y'igihe kirekire yesu avutse izina yagombaga kwitwa rya remanweri rifitanye isano na bwa buturo bwera y'uko imana iri kumwe n'abantu bayo mu gitabo cy'ibyayishyuwe na none makumyabiri na rimwe hatwereka yuko nubwo kirisitu yamaze gusubira mu ijoro ariko igitabo cy'ibyayishyuwe na kimwe kitubwira yuko ijoro rishya n’isi isi nshya iby'imana izarema imana izongera umugambi yari ifite mbere yuko ishyiraho ubuturo bwera umugambi watumye imana ishyiraho ubuturo bwera umugambi watumye imana yohereza kirisitu ku isi uwo mugambi uzatuma na none ubu buhanuzi busomwa mu byayishyuwe busohora mbona ijoro rishya n’isi nshya kuko ijoro rya mbere ni nshya isi ya mbere byari byashize n'inyanja yari itakiriho mbona ururembo rwera ya rusare mushya rumanuka ruva mu ku k'umwana rwiteguye nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we umurongo wa gatatu numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe rivuga riti dore ihema ry'imana riri hamwe n'abantu kandi izaturana nabo nabo bazaba abantu bayo kandi imana ubwayo izabana nabo iba imana yabo izahanagura amarira yose ku maso yabo kandi urupfu ntiruzabaho ukundi kandi u umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi kuko ibya mbere bishize ubuturo bwera bwari bufite inshingano yo guhumuriza inyoko muntu kuyiha amahirwe yo icizere cyo kubabarirwa no kuyihanaguraho ibyaha ibi bintu tubyemezwa n'iki reka twinjiremo imbere muri icyaha gitabo cyitwa umusi wa karindwi bizera paje 240 na mirongo basobanuye iki basobanuye yuko nkuko nabibabwiye n'amapica murayabona nabasobanuriye yuko ubuturo bwera bwari bugizwe n'ibintu bigiye bitandukanye ariko noneho hano hari irindi banga iki gitabo cye by'abadivansi munsi wa karindwi bizera paje magana abiri mirongo ine kigiye kudusobanurira icyo kintu ni tuzagenderaho muri iki cyigisho cyose baranditse ngo buri kantu kose k'umuhango w'ubuturo bwera kari igishushanyo cy'umucunga ibitambo biva amaraso byacurereraga urupfu rwe rweza arirwo inyokomuntu yajyaga gukirizwamo umuvumo w'amategeko mu magambo make rero ubwo ni ukuvuga ngo buri kantu kose kaba umutsima kaba urumuri kaba igitereko cy'amatabaza kaba umwenda kaba igikarabiro cyaba cyaba igicaniro cy'ibitambo cyaba igicaniro cy'imibavu yaba umwenda w'umutambi waba umwenda uzengu yavugurutse umwenda utandukanye ahera nahera cyane yaba umwenda ugosa urugo rya birembo buri kintu cyose cyagombaga kuba gifitanye isano ndetse gishushanya kirisito umucunguzi wacu uwo murongo rero ni wo tuzakomeza kugenderamo muri iki cyigisho. aho buri kintu cyose tuzakigereranya n'amateka y'ibyagakiza christian yatuzaniye reka nkubwire inshuti yanjye yuko ubuturo bwera nkuko bwari bumeze nakomeje kubibereka bwagaragazaga nanone ibyo yesu yavuze mu magambo make nuramuka urebye uzasanga hari hari inzira yinjiraga mu buturo bwera inzira yabaga mu burasirazuba kandi habaga aho umuntu yagombaga kubanza kwiyeza kugira ngo abe umunyakuri aze guhuza n'imirimo agiye gukora mu buturo bwera icyo cyari igikabiro kandi nanone hirya hari ibyo umuntu akesha kubaho ibyo umuntu akesha ubugingo ari byo byabaga hera na hera cyane ku bw'ibyo ibi bintu yesu yabivuze abivuze neza arabisobanura avuga ngo ni ingenzi iri kuri n'ubugingo mu magambo make rero ubu buturo bwera niba mubireba umuryango winjira wabaga mu burasirazuba nababwiye impamvu y'uburasirazuba ubuturo bwera bwagiraga umuryango umwe bwagiraga icyo twakwita igicaniro cy'ibitambo igicaniro cy'ibitambo abatambyi bose barahageraga kuko hari mu rugo ndetse n'abantu basanzwe barahageraga bicishije bugufi mu mitima bakazana amatungo yabo bakayazana ntabwo itungo barifatiraga hanze barifatiraga mu rugo kuko ibyo rero aho mu rugo habaga hari abaturage baje gutamba hakaba n'abatambyi bashinzwe kwakira byabitambo byabo aho kandi mu rugo habaga igikarabiro iki gikarabiro nta abatambyi bogaga ibirenge ku manywa mu gitondo mbere y'uko batangira akazi kandi n'iyo basozaga aka kazi niko byagendaga ku bw'ibyo rero babanzaga kwihumanura mbere y'uko bagira icyo bakora bogaga intoki n'ibirenge ibi rero bifite icyo bisobanura ese nshuti yanjye ubu wowe ntiwatangira kubimenya iki gicaniro cy'ibitambo cyabaga mu rugo cyashushanyaga iki iki gicaniro cy'ibitambo cyashushanyaga igitambo cya kirisito ari we mwana w'intama w'imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi nk'uko yohana yabivuze muri yohana igice cya mbere muri makumyabiri n'icyenda ku bw'ibyo rero kubera iki cyari mu rugo mu rugo hashushanya iki tuzakomeza kugenda tubyiga ariko nagira ngo mbabwire ngo nyuma y'uko umuntu yakira igitambo cya kirisito akemera ko kirisito yamupfiriye ibi ngibi turabyakira gusa ndagira ngo nkubwire ngo buriya n'abantu batazi imana nabo bemera y'uko yesu yabapfiriye n'abantu batagira umwanya wo gusenga nabo bemera ko abantu benshi ku isi bemera urupfu rwa yesu ntagira ngo nkubwire twinjire kuri iki kintu cy'igikarabiro igikarabiro cyemerera umuntu kugira izindi nshingano abatambyi bagombaga kucyogaho mbere yuko bajya gukora inshingano zahera nahera cyane ku bw'ibyo nagira ngo nkubwire yesu nawe mbere yuko agira izindi nshingano akora umurimo we yabanje kubatizwa mu by'ukuri yari igitambo kizatambwa kandi yagombaga kwitambira bisi ariko hari byinshi cyane yagombaga kubanza gukora uyu munsi wa none umuntu ugiye kugira icyo ashaka gukora mu murimo w'imana arabanza akiyeza yezwa n'ijambo ry'imana nk'uko tubisoma muri iyo hana cumi na karindwi umurongo wa cumi na karindwi ubereshe ukuri ijambo ryawe n'iryo kuri ariko kuretse icyo ngicyo nagira ngo mubwire yuko iyo tugiye kwinjira mu murimo wo gukora mu buturo bwera cyangwa se aheraho imana tubanza kwakira umwami Yesu tukemera igitambo cye cy'ikaruvari twemera amaraso ye ko atweza intenge yacu tukemera yuko amateka ya yesu yahinduye amateka yacu ya kera kubwibyo umuntu yageze muri kirisito yesu aba ahindutse icyaremwe gishya ibyacyo biba bishize iyo rero bigenze gutyo umuntu atanga ubuhamya nta handi hantu umuntu ntayandi mazi umuntu akoresha acamo kugira ngo atangire inshingano uretse umubatizo ariko nagira ngo nkubwire inshuti yanjye umubatizo buriya nawo iki gitereko cy'icy'igicaniro cy'ibitaro ambo ndetse n'iki gikarabiro ntabwo byabagahera nta nubwo byabagahera cyane biratangaje nagira ngo nkubwire ngo kwemera yuko yesu yagupfiriye ni byiza ni naryo ryo tangiriro ry'ibyo umuntu agomba kwizera kwemera yuko yesu yashyizeho umubatizo kugira ngo bigaragaze gupfa no kuzuka cyangwa kwezwa nabyo ni byiza pe ariko nagira ng ngo abantu benshi bariho bemera ko yesu yabapfire ariko batemera urupfu ngo rugire icyo ruhindura mu mitima yabo abantu benshi babayeho ba, barabatijwe bafite amazina meza yo muri bibiliya ariko imihindukire imihindu yabo no kwakira kristo igitambo cya kristo ntabwo kigira muri bo imbaraga zigaragara abantu benshi rero nuko tubayeho usanga abantu twemera turirimba tubwiriza ko yesu yapfuye ndetse ugasanga kenshi na kenshi turata yuko twabatijwe tuvuga yuko umubatizo watumye hari ibintu byinshi kuri कभी हिंदू का ariko nshuti yanjye ntukwiye gutwarwa gusa n'ibintu byaberaga mu rugo ukeneye gutera intambwe ujya mbere ukagera hera ugatera intambwe kugeza igihe kiriso azafasha imyumvire yawe n'imitekerereze yawe gukurikira icyo kiriso arimo kudukorera hera cyane ubwo rero dutangiye urugendo ndagira ngo mbabwire yuko uyu munsi turi bugarukire mbere na mbere kuri iki gice cyo mu rugo gusa ahera tuzahiga nahera cyane tuzahiga uko tugenda twegera imbere hari uburyo bwari ari bwa bwaragenwe bw'uko imirimo yagombaga kugenda ntabwo imirimo yagombaga guhera hera cyane ngo igaruke ahera isoreze mu aho ya ahubwo hari hari irembo ryinjirirwamo icyakurikiragaho ni ukujya ku gi igicaniro cy'ibitambo icyo ngicyo iyo wakigeragaho umutambi hari ibyo yakoraga turaje tubirebe kandi nanone ikindi umuntu wabaga azanye itungo rye hano nyuma y'uko yinjira yagombaga kwizera neza icyo kirisito amukorera reka ntongere nkubwire yuko nyuma yaho hakurikiragaho icyo bita kujya ku gicaniro nyuma yo kuva ku gicaniro niba murimo kubireba hariya ku ipica nashyizeho bagombaga guhita bajya ku gikarabiro nyuma y'icyo gikarabiro rero nibwo umuntu yabaga yemerera kwinjira gukora inshingano z'ahera ahera rero hari ahantu haberaga gahunda zidasanzwe kuko ibyo rero nyuma yo kuva ahera abatambyi bose bagarukiraga uretse umutambyi mukuru wakoraga umurimo rimwe mu mwaka akinjira ahera cyane ubwo rero nshuti yanjye byibuze tumenye icyerekezo cy'uko umurimo wagendaga reka twinjire mu gitabo cy'ibyabadiwanditse umunsi wa karindwi bizera kugira ngo tumenye amakuru y'ingenzi iyo umunyabyaha wicuzaga yageraga yegeraga ubuturo bwera ngo atange igitambo yashyiraga ukuboko ku itungo rizira intenge maze akatura ibyaha bye itungo ubwaryo ryagombaga kuba nta nenge rifite ibyo byashushanyaga ko icyaha cye no gukiranirwa kwe abishyize kuri iryo tungo bityo rero yabaga ababariwe ibyaha bye inyandiko z’abayuda zivuga ko gushyira ibiganza ku itungo ari uburyo bwari busanzwe gukurwaho ibyaha byakorwagamo muri buri gitambo hagaragararagamo igitekerezo cyo gucungurwa itungo ryajyaga mu mwanya w'umunyabyaha amaraso yo guhongerera ibyaha yakoreshwaga muri bumwe muri ubu buryo bubiri bukurikira uburyo bwa mbere iyo yajyanwa agahera yaminjirwaga imbere y'umwenda wakingiriza agahera no ku mahembe y'igicaniro cyoserezwagaho imibavu abarewe igice cya kane umurongo wa gatandatu n'uwa karindwi n'uwa cumi na karindwi n'uwa cumi n'umunani uburyo bwa kabiri iyo atajyanwaga mu buturo bwera yashyirwaga ku mahembe y'igicaniro cyoserezwagaho ibitambo mu rugo abarewe igice cya kane umurongo wa makumyabiri na gatanu n'umurongo wa mirongo itatu muri ubwo buryo umutambyi yaryaga igice kimwe cy'inyama z'icyo gitambo aba ari uw'igice cya gatandatu mirongo makumyabiri na gatanu n’uwa uwa makumyabiri na gatandatu n'uwa mirongo itatu mu buryo bumwe cyangwa ubundi abantu babaga bumva ko ibyaha no gukiranirwa byabo bishyizwe mu buturo bwera no ku batambyi babwo mu magambo make umuntu yarazaga agafata itungo ritagira intenge akarirambikaye ibiganza yarangiza ukuboko ku itungo akagushyiraho yarangiza akavuga ibyaha byose yakoze ntacyo ahishe yamara kubikora ryatungo bakarifata bakarijyana ni ukuvuga ngo bakababaga baranarisogotaga noneho rero ikintu kigaragara ni iki kubera yuko amaraso amwe yajyanwaga ahera cyane ayandi agakoreshwa mu rugo ndetse n'andi maraso agakoreshwa hera kuri ariya mahembe batubwiye ikintu kidasanzwe kirimo ni iki noneho ku nyama zasigaye kuri rya tungo umutambi yari afite imigabane agomba kurya ku bw'ibyo rero ibi byashushanyaga yuko ibyaha byose abantu baganaga ubuturo bwera byasigaraga ku buturo bwera bigasigara no ku batambi abatambi nabo umutambi mukuru yarabatambiraga noneho ibyaha bigasigara ku mutambi mukuru umutambi mukuru nawe yafataga bya byaha akagenda akabishyira ku buturo bwera ku bw'ibyo rero ubwo tuzanabyiga yuko noneho hari igihe cyageraga n'ubuturo bwera bukezwa mu gitekerezo cy'uyu muhango turabimoturasoma cya gitabo tugarutse muri cya gitabo paje magana atatu na gatanu mu gitekerezo cy'uyu muhango ubuturo bwera bwashyirwagaho amakosa n'inshingano z'umunyabyaha igihe yatangaga igitambo cy'icyaha kandi akatura ibyaha bye niyo mpamvu ivuga ngo ibicumuro bye ntazagubwa neza mu gihe cya bibiriya umuntu ibicumuro bye ni ukuvuga ngo niyo yazaga ku buturo bwera hari ibimenyetso byerekanaga yuko yakoze ibyaha nkana kandi kwatura kwe kutemewe imbere y'imana yasohokaga uyu muntu wamaze kwatura icyaha cye abizi neza anasaba imana imbabazi yasohokagamo ababariwe kandi yizeye ko imana imwakiriye mu magambo make no mu buturo bwera bwa kera kwizera imbabazi z'imana ntabwo umuntu yatahaga ntabwo byabaga ari ngombwa ngo umutambi amwereke ikimenyetso cy'uko ababariwe ngo umutambya amwereke ngo dore amabuye anyeretse yuko ubabariwe ntabwo umutambi amubwiraga ngo numvishe ijwi yuko ubabariwe ntabwo umutambi ahubwo uyu muntu iyo yamaraga gutamba ibyo ngibyo yasohokagamo ababariwe kubwo kwizera. uyu munsi ntago mbabwire ngo n'uyu munsi natwe kubabarirwa kwacu imbere y'imana ntabwo bizakomoka mu bimenyetso bifatika by'amaso cyangwa ibindi bintu tuzahabwa n'amajwi cyangwa iki ahubwo twebwe mu gihe cyose twizeye icyo kirisitu yadukoreye tukemezera amaraso y'umwana w'intama uwatambwereka ukuremwa ku isi byanga byakunda dukwiye kwizera yuko tubabariwe ni nako iyo umunyabyaha arehejwe Mwuka wera akihana kandi akemera kirisito nk'umucunguzi n'umukiza we kirisito nawe yishyiraho ibyaha bye no gukiranirwa kwe ababarirwa ku buntu yesu amuhindukira umwishingizi n'umusimbura amen ubwo rero ku bw'amaraso ya yesu yaduhindukiye umwishingizi aduhindukira n'umusimbura aho twagombaga guhamagarwa niba ugomba kuhahamagarwa ibyo twasabwaga kubera ko tutabishoboye niwe uza akabikora avuga ati ngewe naramwishingiye ibibazo byose mujye mundeba uyu munsi wa none nagya mbabwire ngo ubuturo bwera budufitiye amakuru adasanzwe bantu b'imana n'iyo nyigisho ikeneye guhabwa umwanya mu bitekerezo byacu ubuturo bwera ukurikije ukuntu bari baragiye batereka ibintu uburyo imana yabwiye mose ibizatereka iburasirazuba iburengerazuba hagati iburengerazuba no mu majyaruguru n'amajyepfo iyo ubirebye usanga ubuturo bwera uburyo ibikoresho birimo byari biteretse bifitiye bifitanye isano n'inama y'agakiza ibyo bikoresho byari bikoze umusaraba muri bubone neza hariya ku ipica urabona yuko igicaniro cy'ibitambo igikarabiro igicaniro cy'imibavu ndetse nahera cyane isanduku y'isezerano cyangwa shekina byari bikoze igiti kizamutse noneho rero hakaba ameza y'imitsima harangiza hakaba n'igitereko cy'amatabaza mu by'ukuri nunareba n'umusaraba urasanga hari ibintu bidasanzwe nshuti yanjye ukurikije uko bitondetse tuzongera tubisubiremo ariko nagira ngo nkubwire yuko byari uko imana yari yabitanze byari bifitanye isano n'umusaraba kirisito azabambwaho ntagira ngo twihute twinjire mu rugo noneho mu rugo nk'uko nabibabwiye habaga irembo ry'intama ubuturo bwera bwagiraga irembo rimwe kandi mu gitabo cyaza buri gice cya mirongo irindwi na karindwi umurongo wa cumi na kane muri bibiri na rimwe n'umurongo wa cumi na gatatu dawidi yaranditse ngo mana inzira yawe irahera ninde mana ikomeye iwanye n'imana rurema mu magambo make inzira y'imana yarahera kubwibyo ubuturo bwera bwari bufite irembo rimwe gusa ibyo ngo ibyo byashushanyaga iki yohana cumi n'icyenda yohana icumi umurongo wa cyenda yohana igice cya cumi umurongo wa cyenda icumi umurongo wa cyenda bibiri iravuga ngo iki ni ngerembo umuntu n'iyinjira muri nge azakizwa azinjira asohoke kandi azabona urwuri amen kubwibyo yesu yarabyeye mu gihe cye avuga ko ariwe irembo ibi bintu Yesu abivuga umwungeri mwiza yesu yari ari Yerusalemu yabonaga intama bazanaga baje gutamba ndetse yarabyitegereza agarangije arabwira ati ni ingereremba Abisirayeli bari bari aho basobanukiwe n'icyo bisobanuye mbega uburyo uyu munsi wa none umuntu ashobora kuba umunyadini mwiza umuntu ashobora kuba umunyamihango mwiza umuntu ashobora kuba umuhanga mu byanditswe ariko ikintu gifite agaciro ni kimwe ntabwo ari ukwemera gusa ibyo Yesu yakoze ahubwo ni ukumucamo akakubera irembo Matayo igice cya karindwi matayo igice cya karindwi umurongo wa cumi na gatatu harimo amagambo nkunda cyane nifuza yuko dusangira matayo igice cya karindwi umurongo wa cumi na gatatu n'uwa cumi na kane munyure mu irembo rifunganye kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu ku kurimbo ukari nini kandi abayinyuramo ari benshi ariko irembo rifunganye n'inzira ijya ku rugingo iraruhije kandi abayinyuramo ni bake uyu munsi wa none inzira yonyine abantu baruhukiramo ni ubuturo bwera kwinjira biradusaba kwinjira muri kirisito yesu iyi nzira rero yari imwe yonyine kandi yabaga iburasirazuba bishatse gusobanura iki iyi nzira imwe yesu yavuze yuko abantu badaca mu irembo bazafatwa nk'abajura n'abanyazi akangurira abantu muri Yohana, igice cya cumi guca mu irembo ndabiginze harimo abantu basimbutse bagwa mu murimo hari abantu basimbutse binjira mu bintu by'imana ariko batamenya icyo uca mu irembo bisobanura ndakwinginze ca cyo kirisito yateganyije izeye yesu kirisito cye, injira muri we wumve yuko nta kundi kubaho wumve yuko hanze y'ubuturo bwe rutabaho neza udafite yesu udafite imana imibereho ntishobora gucamo nta hazaza hawe yabaho iby'ijuru haba n'iby'isi nta cyerekezo cyo kubaho shuti yanjye uyu mwanya nagira ngo icyo kintu ugihe agaciro mu buzima bwawe muri ubu buturo bwera hari ibintu byatangaje cyane kiriya gicaniro kiriya gicaniro cy'ibitambo cyari gifite amahembe ane ayo mahembe ane yerekeraga mu byerekezo bine by'isi ibi rero bigasobanura iki Yesu yaravuze ngo nimanikwe hagati y'ijoro nizi nzirehereza abantu bose kandi ntunareba neza uri busange aya mahembe ane yari afite ubusobanuro budasanzwe muri za buri cumi n'umunani umurongo wa kabiri dawidi yasobanuye yuko uwiteka ari we wehembe ry'imbaraga ze ari we hembe ry'agakiza ke mu magambo make rero umusaraba wa kirisito rwe n'amaraso ye nibyo byonyine byari gutuma abantu bagira imbaraga mu byaro by'imana kandi aya maraso yari afite agaciro kirisito apfa yapfiriye abantu bo mu bice bine by'isi niyo mpamvu yavuze ngo n'imanuka hagati y'ijoro n'isi nzireherezaho abantu bose ikindi nagira ngo mubwire ni kimwe ni uko habaga umupfundikizo w'iki gicaniro ikindi kandi ni uko ubuturo bwera bwari bugizwe n'amaraso mu magambo make ubuturo bwera nibwo ari kubaho amaraso atabonetse kubera iki mu bare w'icumi na karindwi umurongo wa cumi n'umwe bibiriya iratangaje abare w'ikarindwi cumi na rimwe abare w'igice cya karindwi umurongo wa cumi n'umwe harimo amagambo akomeye cyane n'ifuza gusangira nawe abare w'igice cya cumi na karindwi umurongo wa cumi n'umwe kuko ubugingo bw'inyama buba mu maraso nanjye nyabahereye gusukwa ku gicaniro ngo ngwab'impongano y'ubugingo bwanyu kuko amaraso ari yo mpongano ayahindurwa n'ubugingo buyarimo ejo twize uburyo mose, abiserari bamaze kubwirwa iby'amategeko bakavuga ngo bazabikora yafashe amaraso ayacamo ibice bibiri amwe arayabaminjagira ayaminjagira ku bantu arababwira ngo ayo maraso ni ay'isezerano yesu nawe ayo ari hafi yo gupfa yafashe abigishwa be abaha ifunguro ryera ageze kuri kuri divayi arabahereza igikombe arababwira ngo ni munwe aya ni amaraso y'isezerano ryangengirana ngirana namwe mu magambo make rero ubuturo bwera bwari bugizwe n'amaraso ni nayo mpamvu amaraso tuzakomeza kuyatindaho kuri buri kintu cyose twihuta rero ngo nkubwire inshuti yanjye imana yacu ikubere byose imana igufashe kugira ngo nawe umenye amahirwe n'inyigisho ubu buturo bwera budufitiye ndagira ngo ngwire ngo paul abisobanura bwari uburyo bwo kugira ngo akure bisi bari bari wo mbere ya mirongo irindwi abakure muri ubwo buturo bwera bwa pirate bari basigaye bafite kuko kirisita ubuturo bwera bwari bwarangiye ariko barongera babusubizaho bakomeza na gahunda paul rero iyo yabonaga abaheburayo bamwe na bamwe bagitamba yarabasekaga cyane niyo mpamvu yababwiraga ubuturo bwera kwigisha uburyo byari bifitanye isano na kirisito inshuti yanjye ndakwingingira inji kugira ngo wegere imbere ubashe kuzirikana no kumenya ikimana imana idushakaho imana iguha umugisha ngo umenye agaciro ka yesu kristo niba waraciye ku ruhande usaba imana cyane iguha amahirwe yo kongera guca mu irembo kugira ngo igitambo cyawe ugitange kigire icyerekezo ni byiza kwemera urupfu rwa kristo rushushanya igicaniro cy'ibitambo ni byiza kubatizwa ni byiza kwezwa ni byiza kwe guhagarika imirimo y'ubupaganimwe yakurangaga ubifashijwe n'ijambo ry'imana ukemera ukaba mu mazi menshi ukihumanura mbere y'uko winjira mu nshingano zera ni byiza ariko ntukwiye guhereraho ubuturo bwe rukwiye gutera intambwe ukagera ahera ndetse igihe kikanagera imana ikaguha imbaraga ukagera ahera cyane mbega uburyo amadini arimo ibice bitatu hari idini hari amadini ari mu rugo gusa hari amadini ari ahera ariko hari n'itorero rimwe ryagize amahirwe yo kurenga riva mu rugo rigera ahera riva nahera rijyana na kirisito ahera cyane abo ngabo rero barahirwa kuko bagize amahirwe yo kugendana n'umwana w'intama aho ajya hose tuzakomeza imana iguhumugisha mu izina rya yesu amen data wa twese uri mu ijuru izina rya rihabwa icyubahiro twongeye kugushimira yuko igitambo cyawe cyari gifite ubusobanuro bwumvikana nubwo abana b'abantu bagiye bagishyiramo ibinyoma byinshi abandi bakagikuramo iby'ingenzi cyane ubuturo turabwerabura cyari inyigisho ituhishije amabanga y'agaciro k'urupfu rwawe n'amaraso yawe reka uyu munsi wa none ibitekerezo byacu bizamure tubashe gushyikira iri somo tubisabye mu izina rya esu amen